Ikaze mwese mukuri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Imaze kugerwaho mu karere ka Gisagara ni byinshi kandi birashimishije. Mu nkingi zose za guverinoma ari ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera hari byinshi byakozwe. Gusa igishimishije cyane nuko byose bigira uruhare rutaziguye mu guteza imbere umuturage. Akarere ka Gisagara mu kiganiro n'abanyamakuru hasuye byinshi byagezweho birimo midugudu wa Mamba, ahubaka uruganda rw'amashanyarazi ava muri Nyiramugengeri, amashuri, amashanyarazi n'ibindi. Ibyaranze uru rugendo n'abanyamakuru nibyo tugarukaho muri kiganiro isonga mu kwesa imihigo. Ikaze kuri mwese, nge Diteo Blaise Kigabo. Mu gusura bimwe mu byagezweho mu karere ka Gisagara, urugendo rwatangiriye mu murenge wa Mamba ni ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi, ahubatswe umudugudu ntangarugero wubakiye abatishoboye. Uyu mudugudu abawutuye berekana byinshi bamaze kugeraho bigaragaza ubudasa bwabo, birimo igikumba cy'inka zagira inka bahawe, amashanyarazi bagezejweho, imihanda igera mu mudugudu wabo ndetse ikayitambagira, biyogaze bacanisha n'ibindi. Ibi byose biza bisanga amazu meza bahawe batuyemo uyu munsi ndetse na poste de santé ifasha kurengera ubuzima bwabo. Aba batuye umudugudu wa Mamba bashima intambwe bateye kubw'imiyoborere myiza. Dukera umuntu akagufata ukutari ko nkaho utari umuntu nkawe, aduha inka baduha no mazu ukaza ugashyira ku ziko nta muntu ukuvuza aho induru ngo mbira mu nzu usohoka. Ibyo ni byo umuntu yashima Imana. Iyi nka urabona barayimpaye, arayimpa inka irabyaye, nanjye narituye bagenzi banjye nabo bari hano, none ubu ngubu ndavuga nti nanone mfite amezi bizasigara ibyara, nanjye mvuga ko nta kibazo mfite nibyara nunguke, yenda no twana mfite nabo mbe navuga nti nanjye umubyeyi Paul Kagame yarampaye, nanjye reka mpe umuryango wanjye. Ikintu cya mbere wenda ubutaka si bunini, ariko nubwo waba ufite akingoti kamwe urabasha kugafumbira kakera, kuremo ibigori bakuramo imyumbati bakuramo ibishyimbo, urumva ni iterambere ku muntu kuko urumva yafumbiye ntabwo utuye ubusa, kandi none umuntu udafite aho afumbira abashoramari baza ifumbire bakayikura bakaguha amafaranga nawe ukayikeneza. Njyewe akamaro mbona biyogazi yamariye nuko nta nkwi tugira zo gucana, mu gihe twitwararitse tugatora amase tugashyiramo hariya mu ntuza mu gikorogero cyayo kagenda hariya mu ntuza muri cya biyogazi, umuriro ukaba mwinshi kwiyongera, agenda mbona ari akarusho. Simvunika ikintu mvuga hari amase nta mvuna cyane, nyakuraho hepfo aho inka ziri amazi arahari, kaza nkasukamo amazi nyine nkakoroka umuriro ukamurimo. Ikindi cyagezweho kandi gishimishije ni uruganda rutunganya amashanyarazi ava muri Nyamugengeri ruri kubakwa mu murenge wa Mamba. Uru ruganda rwitezweho kuzatanga megawati zisaga 80, rukazatangira imirimo yarwo mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka wa 2021. Uruganda ruri mu kibaya cy'Akanyaru ahari Nyiramugengeri nyinshi, byitezwe ko izazamura amashanyarazi aboneka mu Rwanda, bikazafasha gahunda nziza y'uko buri muturage mu mwaka wa 2024 azaba agerwaho n'amashanyarazi. Abaturage baruturiye bashima ko babayeho neza, ndetse ko uyu munsi batangiye kubona inyungu zimwe na zimwe zikomoka kuri uruganda, zirimo nko kubona imirimo ibaha amafaranga abafasha gutunga imiryango yabo kandi neza, ariko kandi bakabagejwaho n'ibikorwa remezo birimo umuhanda, amashanyarazi n'ibindi, babikesha uruganda rutunganya amashanyarazi avuye muri Nyiramugengeri. Wamfashije kurera abana, mfite abana batatu mbasha kubashyira mu ishuri, umwe biga muri segonderi abandi biga muri primeri, mbarira ku ishuri ibyo kurya, nta muntu ncengezamo ijisho, ndetse mbasha no kuvugurura inzu yanjye nasize, hari n'inzu nubatse ku ruhande y'igikoni y'amabati 13, ibyo ndabikesha runo mushinga. Ndetse niyo nashye mu rugo nta muntu ucengezamo ijisho, byose mbikesha urugo. Aha hantu hari icyaro cya kindi giteye, nta muriro wahabaga, nta mazi yahabaga, umuhanda nta muhanda bagiraga, mbega communication n'utundi turere n'indi mirenge cyari ikibazo gikomeye. Ariko umushinga uhagereye
uriya muhanda nibwo leta yawushyizeho ituruka save ukagera hanga barawukora ubu ngubwo ubanyabagenda imodoka zitangira kuhanza na kimenyetso ya mbere yaje ziza ya proje ikindi amashanyarazi yahisase kubera iki aza kurikira umushinga uyu munsi abaturage bose abo mu kagari ka Kabumbwe amashanyarazi amaze kubageraho bose ukeneye amashanyarazi arayabona nubwo abenshi baba banatekereza ko tuzabaha umuriro uvuye aha ngaha ariko regi baha amashanyarazi ikindi babonye amazi umuyoboro w'amazi waturutse igisagara barawuzana bawugeza aha ngaha uje ku ruganda gusavinga camp no gusavinga uruganda ubu abaturage bose ufite ubushobozi ashobora gukonekitinga agashyira amazi mu rugo icyo ni igikorwa gikomeye nacyo cyageze ku baturage kubera umushinga ikindi gikomeye rero ni akazi umushinga watanze akazi ku baturage mu byishimirwa bindi byagezweho mu karere ka Gisagara hari amashanyarazi yegerejwe abaturage maze batura heza kandi habona abandi batangira kuyabyaza umusaruro mu mafaranga bihangira imirimo yabo ya buri munsi ikenerwa amashanyarazi akarusho kabaye amatara yo ku muhanda afashe imbanza bigwi mu gukora amasaha yose ndetse no mutekano wabo mu masaha y'ijoro nitwagaragaza ibyagezweho ngo twibagire ibyumba by'amashuri byubatswe hirya no hino mu karere ka Gisagara birimo n'amagorofa abenshi babonaga nk'inzozi mu myaka yo hambere akarusho kabaye ishuri ry'imyuga ryubatswe mu murenge wa Mugombwa abaho bavuga ko rije ari igisubizo ku rubyiruko mu rwego rwo guhanga imirimo ku rubyiruko ruri mu murenge wa Mugombwa ndetse n'indi wukikije abayobozi bacu barabitekereje bararituzanye bizadufasha ibintu byinshi abana bacu harabarangiza sogonderi bayirangiza bakashaka kuba baca hirya no hino ariko iyi myuga izabafasha kudoda kubaka gukanika ibintu byose ibyagezweho ni byinshi gusa ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko kwisonga babikesha umuturage kubwo uruhare rutaziguye yagize kugira ngo bigerweho haba mu kubitekereza mu kubihiga ndetse no gukurikirana umunsi ku munsi uko bishyirwa mu bikorwa cyangwa uruhare rw'abaturage mu bibakorerwa ibyo bikorera ibyo bashyizemo amaboko byazamuye umusaruro munini cyane no kuri kompetisiyo iri kuri turere mobilizasheni yarazamutse cyane urebye kuri mitiweli urebye ejo heza birumvikana ko uruhare rwabo tuba ruha agaciro cyane mu bibakorerwa twakongera tukareba imidugudu uburyo iyobowe ari imidugudu ntangarugero ari ba mutima w'urugo uruhare rwabo narwo baragize imbaraga aho ni ku ruhande rwabo reka mbashimire mwe mwanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo uyu munsi twerereye hamwe ibijyanye n'uruzinduko rw'abanyamakuru bagiriye mu karere ka Gisagara mu gusura ibyagezweho ndetse n'ikiganiro bagiranye n'ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bagaragaza bimwe mu bikorwa by'ingenzi byagezweho mu karere ka Gisagara abaturage babigizemo uruhare ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye isonga birambuye kuri ikiganiro wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw Jenerali Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.